muraho neza ni The Zoom TV 24 nizere ko mumeze neza nizere ko aho uherereye hari hose wumva umeze neza nta kibazo nkuko mubizi rero The Zoom TV 24 tugenda tubasobanurira byinshi mudasobanukiwe se cyangwa byinshi bamwibaza ati se ibi ngibi bikora gute tukamese hose tukahabagerera uyu munsi rero ikintu nahisemo ko tuganira hari igihe umenyana n'umuntu sibyo umuntu mwaramenyanye hashize igihe kinini ariko ntago mwari mwahura noneho igihe kirageze arakubwiye ngo reka uyu munsi ndatuze guhura kugira ngo tumenyane birambuye cyangwa se nyine tumenyane face to face murabyumva byo ngibyo ni ibintu bikunze kubaho kenshi cyane rero uyu usanga abantu akenshi bamaze guhura sibyo ugasanga umwe ahise arekera kuvugisha undi cyangwa se umwana wabo nyine urarangiye kuko umwe hari ibintu yakubonyeho atagukunzeho cyangwa se hari ukundi kuntu yakubonye ahangaha rero niyo mpamvu The Zoom TV 24 tuba twaje kugira ngo tukubwire ati se ni gute nabyitwaramo kugira ngo nkomezanye umubano nanifitanye n'uwo muntu ntabwo turi bwibande ku ruhande rumwe ku mukobwa cyangwa se ku muhungu oya byose turabivuga muri rusange reka mpere ku cyambere niba ugiye kubonana n'umuntu uwo nguwo mwari mutarabonana ahangaha ndi kuvuga ku nshuro ya mbere mugiye kubonana niba mugiye kubonana ku nshuro ya mbere gerageza nyamuneka ugende usa neza ahangaha ndavuga wenda ku mutipe ya muri salon wogoshe neza ku mukobwa usikoresha inzara cyangwa se utu make up kunda urabyumva nawe ubundi gende nyine wambaye neza usa neza ukeye ahangaha ho murabyumva kuko abakunzi ba The Zoom TV 24 murabasirimu iyo munavuze gusa neza muba mubyumva ikindi ikintu cya kabiri mu gihe ugiye guhura n'uwo muntu nyaboneka gerageza uhagerere ku gihe bibaye byiza ahubwo nahagera mbere y'iminota 15 cyangwa se 10 ariko gerageza uhagerere ku gihe kugira ngo niba tugiye kubonana simpa gutanga cyangwa se uhantanga ibyo ngibyo ukunze gusanga ari ibintu bibi cyane kuko icya mbere cyo ashaka kubona nk'umuntu utagira gahunda cyangwa se wenda ko utabihaye agaciro nta wamenya gerageza rero mu gihe ugiye gukorana n'uwo muntu bwa mbere uhagirire ku gihe cyangwa se nabigukundiye uhagire mbere y'iminota mike kugira unitegura mu mutwe ukuntu wenda wamuganiriza ikindi kintu cya gatatu iki ngiki cyane kirareba abakobwa wenda muzambwira mwumve ko atari byo akenshi reka manze nkivuge abakobwa cyangwa abatipe sinzi niba bajya babikoranye nkunze kubona ku bakobwa cyane gerageza niba ugiye kubonana n'umuntu bwa mbere wigana n'inshuti yawe sibyo wigana n'umushuti wawe ahangaha abakobwa mwese mubyumva vuba vuba cyane ahubwo ugenda uri wenyine kuko mugiye guhurira ahantu hari public sibyo muganire uko umubano wanyu wari umeze ariko ushobora kujyana n'inshuti yawe akabyibazaho akavuga se uyu mukobwa akwerekezanye n'inshuti iwe arabona se turi bushobore kuganira cyangwa se you know ashobora kubitekereza mu buryo bwinshi cyane cyangwa se akavuga ati wenda baragira abahonsome cyane rero gerageza niba ugiye kubonana n'umuntu bwa mbere wigana n'inshuti yawe ahubwo ugenda wenyine wenda ku nshuro ya kabiri cyangwa se ryari uzamubwira ati wenda reka nzane n'umushuti wanjye nta wamenya ikindi kintu cya kane gerageza niba kuri iyo nshuro ya mbere uhuye n'umuntu ntuhite umwinjira mu buzima cyane kuko ni ubwa mbere mubonanye inshuti yanjye ni ubwa mbere mubonanye ntuhite utangira kumwinjira nyine muri vie privée kwa ko ashaka kugufata nk'umuntu uhubuka cyangwa se nk'aho ufite ikindi kintu umushakaho hari igihe ubona n'umuntu ubwa mbere ugatangira kumubaza ati none se ukora iki none se harya ufite imodoka none se winjiza amafaranga angahe ahangaha rero usanga rwose uwo mubano wanyu uhise wikupa kubera ko ahita yibaza asubwa uyu muntu utangiye kumaza ibi bintu aka kanya koko urumva ko nawe atari byiza ikindi kintu cya gatanu mani iki kintu mujye mukitonde mu gihe wenda muri gusangira cyangwa muri gufata amafunguro irinde kuvuga ufite ibiryo mu kanwa urabyumva nawe irinde niba akubajije ikintu wenda ugitamiye ikintu mumwihoreye ubanze umire ubundi ubone kumusubiza kuko ahangaha uba usanga harimo n'ikinyabupfura gikeya sibyo tuvuge uri umuntu uri kurya uvuganye ibiryo mu kanwa itabona nyine ko nta n'ubwo n'umusirimu kandi wenda wowe ubikoze wumva ko ari ibintu bisanzwe ariko niyo mpamvu duhari kujya tukubwira ati nyamuneka wikora ibingibi kugira ngo ibintu byawe bizagende ba
ikindi kintu rero cyagatandatu mu gihe ugiye kubonana n'umuntu bwa mbere ariko aho ngaho ndavuga nyine mwari musanzwe muziranye ariko noneho umufasha umwanya muravuga ati reka tubonane ahubwo nakishimiye ko aricyo nari kubona heriye kuko usanga ari icyo kintu ari cyo kintu iwana cyeze cyane niba uri kumwe n'uwo muntu mubonanye ihanganike gukoresha telefone sibyo ahubwo niba mutangiye kuganira ubika telefone yawe cyangwa se wishyire muri silencieux mureke kuba muri kumwe gutya muri kuganira abone uri muri telefone uri gusoma utu message urasetse kandi muri kumwe aho ngaho rero abibona nabe kandi icyo kintu nta n'umuntu kitababaza kubera ko nawe uzareba uri kumwe na mugenzi wawe muri kumwe gutya ukabona ibere muri telefone umva wenda ko yaguciye amazi cyangwa se ahugiye mu tundi tuntu bikagutera ko wanamwibazaho cyane icyo kintu rero twese tukirinde yaba ugiye kubonana n'umuntu yaba muri kumwe gutyo gusa kuko ni ikintu kiri cyane gishobora gutuma ubushuti bwawe rwose n'uwo muntu burangirira aho ngaho twakomeje ku kintu cya karindwi icyo rero ni ikihe irinde kwiharira ijambo ni ukuvuga ngo turi kumwe turi babiri ntabwo ni njyenyine rero mu gihe turi kuganira wikwiharira ijambo uvuga ibi amagambo menshi cyane uya ahubwo niba uri kuvuga cishamo nawe ureka avuge kugira ngo nyine kibe ikiganiro ntikibe ari wowe ku giti cyawe uri kuvuga kuko wenda ashobora kurambirwa kwa ayo magambo wenda menshi yawe rero gerageza musangire ijambo kugira ngo umwanya wanyu ube mwiza kurushaho aha ikindi rero ikintu cya munani ahangaha bakunzi ba The Zoom TV muzambwira se nicyo cyangwa ntabwo aricyo irinde ko daringa cyangwa se gutumiza ibintu bihenze cyane kuko uwo muntu mugiye kubonana noneho akenshi twiga bakobwa iyo ugiye guhura n'umuntu bwa mbere uba wumva n'umutipe uri bwishyure rero yaba wowe mutipe cyangwa se mukobwa irinde kodaringa wenda ibintu bihenze cyane kuko uwo muntu ntabwo uramumenya neza umenye se afite amafaranga cyangwa ntayafite uyu munsi se yagendanye cyangwa ntabwo yagendanye nyine wimwereka ikintu cyatuma gucishamo ijisho avuga ati uyu mukobwa ko mbona meze gutya uyu mutipe ko mbona meze gutya oya ahubwo udaringa utuntu turi simple dutuma muganira muri kunywa cyangwa se muri kurya ubundi uko guhura kwanyu kugende neza ahangaha ndabibutsa yubuko impamvu ino topic nayivuzeho ni ukubera ko ni ibintu byagiye byibazwa n'abantu kenshi kumva wenda nk'umushuti waraguhamagaye ati sha uzi koko wenda manzi twari tuziranye wari ubiziwe ko muziranye uzi ko manzi kuva twabonana atarongera kumvugisha uzi ko manzi kuva byagenda gute atarongera no kunyandikira ka message kubera iki kubera ko wenda yakubonyemo izo ngeso nagiye ngusobanura ko ugomba kureka yazikubonyemo kandi wenda wowe ntabwo wari uzi ko ari ikosa ariko niyo mpamvu duhari kugira ngo tubigusobanurire neza twagiye ku kintu cya cyenda ikintu cya cyenda rero ahangaha mu gihe ugiye kubonana n'uwo muntu irinde cyangwa se ihangane ntiwake ibisindisha yego pe ushobora kuba ibikunda wumva rwose utanakwihangana ariko ahangaha byibura ihangane muri icyo gihe muri kumwe ntiwake ibisindisha ahangaha ndabisobanura muri ubwo buryo ushobora kwaka ibisindisha wenda ugasinda ukasanga bitumye ukora ikindi kintu utakagombye gukora ugasanga rero agucishemo ijisho nk'uko dukunda kwivuga ugasanga agucishemo ijisho kubera ki wanyweye ibyo bisindisha wenda mujya wese ihinduka umubwiye amagambo utakagombye kumubwira ukoze ibintu utakagombye gukora aho ngaho agahita avuga ati uyu muntu ngiye rwose ntabwo nzongera kubonana nawe birarangiye nyine akaba aragukarabye ikindi kintu cya cumi ari nacyo cya nyuma kuri topic twateguriye uyu munsi umva ni byinshi cyane ariko twagiye tureba iby'ingenzi cyane bikunze no kugenda bigaragara ikindi kintu gikunze kubaho nabwo se ugomba ishinja abakobwa ra ntabwo mbizi ndamutubwira ikindi kintu gikunze kubaho nyabuneka ihangane niba ugiye guhura n'uwo muntu tuvuge ndamugiye gutaha bayi bayi uramushimiye noneho wese umubwira ati uziko nta tike mfite mana we ni ikibazo gikomeye yesi kubura tike nta birenze ni ibisanzwe ariko nimba wumva nta tike ufite
buretse niba kugiye mu munane ntati kufite buretse kumubwira ati yego ubanze wenda uyishakishe niba ari icyo gihumbi cyangwa se aranga ugishakishe kubere ko nimumara kumenyerana rwose aho ngaho tsava uzaya mwake nta kibazo ariko bwambira ugiye kubona n'umuntu murangije gusangira wenda yishye bill cyangwa se ni nawe nayishyure simbizi ariko sinumva kwa kwishyura bill buretike rero aha ngaha uzagerageze nyaboneka niba umusezeye ntuzahita umubwira ati usuko nta tike mfite kuko aha ngaha ashobora kubibona mu buryo bwinshi sibyo kubera ko umuntu atekereza uko yishakiye nyine ashobora guhita avuga ati wenda uyu mukobwa atangiye ibintu byo kunsabanza bazi mbizi ariko ihangane nyaboneka niba wumva ntati ariko dore n'abatipe batsaba abakobwa amatike reka abakobwa ndeke tureka kibandaho cyane hari n'abatipe nabo babikora rero niba wumva ntati ku mufuka rwose nta gatike ufite ihangane amafaranga arigeza ubundi akabura nuyabona rwose uzamubwira ati rero nta kibazo ubu ngubu twabonana ntanamenye ko ari ikibazo cya tike wari ufite oya kubera iki kubera ko urabizi ko bishobora kubicira umubano ngayo nguko rero niyo mpamvu tuba duhari kugira ngo tugusirimure ahubwo niba ari umuntu wenda nakomerekeje cyangwa se akavuga ati uyu mukobwa iki n'iki nambabarire ngewe icyo mbamariye ni ukubabwira ati nyaboneka kora gutya wikora gutya kubera ko ni ibintu tujya tubona hanze aho ugasanga birakubangamiye kubera ko nta muntu wabikubwiye niyo mpamvu rero ngewe nabikubwiye rero niba nakubangamiye mbabarire ariko nizere ko ntawe nakomerekeje ahubwo ibingibi twavuze n'ibikeya cyane nawe ku giti cyawe ufite ibindi ushobora kumanuka muri comments ukatubwira ati ahubwo ikindi kintu rwose bakobwa mutubabarire ikindi kintu bahungu mutubabarire nawe urabyumva ikindi mukore subscribe ubundi utaninge on notification kugira ngo video yose ya Zoom TV 24 izagiza ari nshyashya uzajya uyibona uri uwa mbere hanyuma ushobora kuba wenda ufite icyifuzo ufite ikibazo uvuga ati nyine ndashaka ko ubutaha muzatubwira kuri no topic ndashaka kubabaza se mumbarize abandi bagenzi banjye nakora iki umuntu bafite ibitekerezo bitandukanye niyo mpamvu tubafite rero uratubwira icyo wifuza hasi muri commentaire uvuga ati nge ndashaka wenda ko ubutaha muzavuga kuri iki ngiki ngiye mfite ikibazo mumbarize gutya na gutya tuzabigukorera nta kabuza bye bye mwari kumwe nanjye Gisele nakagaruka mbazanira ibyiza mbazanira ibigezweho bye nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda.